Rwose niyo utanze Imana yapfa kuba nabonye iwawe, nzajya nza buri munsi, buri munsi. Sawa, ngaho tebuka. None se ubwo wakubwiye mugiye kubigenza gute? Nyine arambwiye ngo agiye kumara iminota 5. Yesu mwana, uzi ko iminota 5 ari nk'iminsi 5? Ahubwo kankwereka ibintu byiza. Urabona nyine uriya ni umuvandimwe, ni umuvandimwe mu maraso, ni ukuvuga ngo mubuze nanjye ubwanjye napfa. Rero ntabwo natuma umushyitsi wibaza ngo ubundi ngo izuba ngo rimwice, umukobwa mwiza nkawe ngo umwicishe izuba. Urumva ntandi gukora amakosa nk'umuvandimwe. Ibyo nubwo ubona aba muri kariya kazu, ariko buriya turakundana cyane. Ibintu byiwe ni nk'ibyanjye. Ahubwo hari agafilime Yanga yasohoye. Ugize ngo tujye twirebera agafilime. Niyemeje kutazigera mbona umugore ari kubabara ukazamuka. Ibaze kandi wabona waje n'amaguru. Nyine hano hirya nahazamutse n'amaguru. Ariko umubiri wawe uroroshye, wagira ni.